Chelsea mu rugo kuri Stamford Bridge hariya ku kiraro bari bakiriye ikipe ikomeye cyane nubwo bitaje kwigendekera neza cyane ni ekipe ya Ajax, ni ikipe ikomeye cyane ku mugabane w'Uburayi. Chelsea rero yatsinze Ajax ibitego 5-1. Ibitego by'impinja, uyu mwana afite imyaka 19 yonyine, yitwa Marc Guiu, yatuje guterekamo igitego cya mbere. Hanyuma umuvandimwe witwa Moses Caicedo aterekamo igitego cya kabiri. Hanyuma araza mwenye umunyargentine champion du monde Enzo Fernandez aterekamo igitego cya gatatu. Estevano yo kuri penalty na Fernandez byari kuri penalty aterekamo igitego cya kane. Hanyuma haza no kuza iki kibondo kindi cyitwa Tyrick George nawe aterekamo igitego cya gatanu. 5-1 rero Ajax kubitirwa irondere rwose ibabajwe cyane. Hanyuma ekipe ya Eintracht Frankfurt mu rugo yari yakiriye ekipe ya Liverpool, birumvikana neza cyane bari bakoze déplacement bajya kuri Dutch Bank Park, akaba ari ikibuga cya ekipe ya Frankfurt. Liverpool yanyagiye ibitego 5 byose kuri kimwe itsinda iyi kipe. Ekitike yatsinze, Van Dijk aratsinda igitego cyiza cyane cy'umutwe, Konate nawe yatsinze n'umudefanseri, Cody Gakpo aratsinda. Hanyuma n'umuvandimwe Dominic Szoboszlai aterekamo igitego cya gatanu. Oza ndeba statistike za Ekitike, uyu musore bavuga ko ibitego 50 amaze gutsinda muri kariyeri iri professionnel. Hafi kimwe cya kabiri yabitsinze agikinira ikipe ya Frankfurt. Niyo mpamvu abantu babonye yatsinze nta celebrate. Nta celebrate, abaga bati hafi kimwe cya kabiri cyangwa mwasebye bitego akaba yarabitsinze ari muri iyi kipe. Hanyuma ikindi match twari dutegereje turi benshi cyane rebereye rero i Madrid, Santiago Bernabeu ikipe ya Real Madrid yari yakiriye Juve. Hanyuma igitego cya Jude Bellingham nicyo cyaje kuba rwose gikora difference yi Real Madrid itsinda Juve igitego 1-0. Hanyuma undi mukino no wuhe ekipe ya Sporting na Marseille banganyaga Sporting atsinda Marseille ibitego 2-1. Ibitego by'umuvandimwe witwa Jenny Katamo yaje kuba atsinda igitego. Hanyuma na Alisson Santos aterekamo igitego kimwe rukumbi cya ekipe ya Marseille, kikaba cyatsinzwe n'umuvandimwe witwa Igor Pashao. Akaba rero ariyo mikino yabaga mu ijoro ryakeye muri mikino ya UEFA Champions League muri League Phase kuri uyu munsi wabo wa gatatu. Ndere kuri kwa Real Madrid Reagan kuri Santiago Bernabeu, tuze no kwekiza kundi bibuga, ariko se niyo match yari ikomeye cyane hagati ya ikipe ya Juventus n'ikipe ya Real Madrid. Kimwe ku busa niho cyabaye difference, ni Real Madrid barushije Juventus. Juventus imaze igihe iri mu bihe bibi cyane. Real Madrid nubwo match itayoroheye kubera ko Juve n'ukuri navuga yuko yanagize performance itari mbi, nuko ari kwa kundi nyine umupira ugena utsinda, wenda akaba yaba ari Real, ariko yari yanabarushije nyine mu buryo bw'imikinire Real, ariko abona Juve hari uburyo yagirema, hari imipira yagigerageza gutera, hari threats yagerageza gushyira kuri Real Madrid, yashoboraga wenda no kuhereza Juve igitego kitigeze kiboneka kuko bahuye n'izamu rya Courtois wari umeze neza cyane mu ijoro ryakeye. Mu mashoti rero 13 bateye najya mu izamu, harimo n'ishoti bakavinze kabisa ryo mu minota ya nyuma ry'umusore Kostic, ako Courtois rikuramo, yakoze parade nziza cyane. Hari ahantu Penda yahererekanyije n'undi musore ntari kwibuka neza nko ku minota 85, ari babiri contre mu defenseur umwe wa Real Madrid. Ni Duzana Tara, oya Duzani yari yavuyemo, ahubwo ni Nindese Karuru mu bakina imbere. Hari ahantu bigeze gusigarana abadefense ari babiri, abakinnyi ba Juve babiri ku mudefenseur umwe wa Real. Umupira Openda ni Francesco Concao kakana kimosoka akapoteye bawukuramo. So ntibyigeze bigenda neza kuri Juve, ariko ndashaka kuvuga ko nyine yari yagejeje gushyiraho akantu nyine ko kwirwanaho. Kuki Ruvuyanga barashaka gusova umutoza wabo, mu by'ukuri bisa naho ibye bishobora kuba biri burangire mu masaha makeya cyane ari imbere. Bagiye gukina no mukino Juventus imaze kunganya imikino 5
inatsinzwe umwe wo muri wikendi yatsinzwe na komo bari baranganyije na Dortmund 4-4 banganya na Hellas Verona 1-1 banganya na Atalanta 1-1 banganya na Villarreal 2-2 banganya na AC Milan ubusa ku busa batsindwa na komo batsindwa na komo 2-0 Real yaje mu by'ukuri ibababaza cyane kurusha navuga yuko umutoza Igor Tudor bishobora no gutuma rwose yirukanwa mu gihe kiri imbere. So Real Madrid rero ikintu cya mbere yafatiranye nicyo gihe cya meforme kiri muri Juventus ntabwo bameze neza cyane mu buryo bw'imikinire. Icya kabiri Real Madrid irabizi neza ko niba hari ikintu kibi cyaba yategereza ni ukutaboneka mu makipe meza ya mbere 8 kazategereza playoffs. Hari ibanga rero riri muri Champions League riri easy ugomba ku exploiter niba ukeneye kwitwara neza ni ugutsinda imikino yo mu rugo. Nk'ubu ngubu Real Madrid match zakurikira Ruvuyanga izahita ikina n'ikipe ya Liverpool bakinire ku kibuga cya Liverpool ku itariki 11. So ntiwakwizera resultat zava ku kibuga cya Liverpool. Let's assume ntiwatsindiye Juve wawe swat byabaye bibi muranganya none wenda ugiye no kwa Liverpool iragutsinze nta kikubwira yuko ufite amahirwe yo kuzaza muri aya makipe 8 meza. So icyo rero cyo gukapitalizinga gutsinda imikino yo mu rugo iroze ki wanayibonye na celebration ya Jude amaze gutsinda yaminingaga ikintu buriya uzarebe ibitego nepo ntabwo ari igitego gusa hari ukuntu ubona groupe yose nka Kuri Vina amaze gutera umupira ugakubita ipota agahita asubizamo agatsinda Jude ukuntu yirutse ajya muri kona ahagurutsa abafana Vini Jude akaza amukurikiye aserebana bagenzi be nyine imbaraga nyine ukabona bafunze ingumi n'amaboko ukabona uravuga imbaraga nyine ziba ziri muri celebration Vini n'ukuntu kare kamaze kugwisha abantu nako kabyishimiye cyane icyo bita numvisha abafaransa babyita ngo icyabanjije igitego babyitaga ngo travaye bavuga nyine ibyabanjije gutsinda igitego travail préparatoire ngo uburyo utuntu babanje gukora bo bahereye kwa Rugaju kuko niho baro yagiye kwa Vini yaturutse karayicomeka kayishyira muri ku ruhande Vini arayinjira na zenguro abyinisha abantu samba nka 3 ari kuri shot mu moso hanyuma Jude ahita yongera sobijyamo cyari igitego cyiza mu by'ukuri. Kuri iki kintu ari kuvuga ndagaruka ngiye ku mikinire ya Real Madrid iyo urebye mutoza Xabi Alonso ni umutoza ugenda agerageza gushaka intsinzi ariko agerageza no gukora ekipe yaba yuzuye. Iyo tuvuga ekipe yuzuye ni cyagiye ekipe iri balance niba badefanda neza mediane kagaragara neza ikareponda neza na attack yaburaga abadefanseri mwabonye ko Asensio wanavuye mu kibuga avunitse ariko umutoza avuga ko nta kibazo aragaragara kuri Clasico turavuga wa mwana Raul Asensio wabafashije cyane yagiye imipira myinshi y'amadanje imbere y'izamu ari igitego yakuyemo umupira Duzani yarateye mbere yuko avamo yagiye abagora cyane ariko uyu mwana agerageza kwitwara neza kuko Raul Asensio uburyo yari yazamutse n'amakosa akoze ahageze uwitwa Alonso asa nk'uwari waragiye amutera icyizere ariko iyi situation y'imvune nyinshi muri defense ya Real Madrid byatumye umutoza ongera kumugirira icyizere nawe ubona ko ari kugenda kosora. Iyo urebye na Militao ni na groupe batekereza ko abo ba defenseur bashobora kuzakinana kuri Clasico urumva yarabonye test nziza yo kubategura imbere y'abataka nka Baduzan aba bakubagana ba Kenan Yildiz n'abandi. Wajya kuri Fede Valverde kuri kabiri ubona ko nubwo ari umukinnyi wakomoje kuko batishimiye kuhaba ariko ubona ko ahakina neza si n'ubwa mbere ahakinnye. Ikintu nakunze rero Alonso ni uburyo agerageje gukora mediane ya 3 ari nacyo kintu abantu babibazaga batese nibyo uyu munsi Valverde ashobora kuba ari kuri kabiri mu gihe Hatari muri mediane uraza kuyarinyute Jude uhurira mu kibuga na Rugaju bose ari abakinnyi bafite profil yo kwiyumva nka nimero 10 ariko nakunze uburyo afite ubwumvane. Iyo urebye imibare ya Rugaju wabaye man of the match wagerageje gucreate uburyo bugera ku 9 kuri iki yavugaga no ku gitego karakazi ka Rugaju n'abafaransa batangiriyeho yavugaga nakunze uburyo uyu mwana aperimeta na Jude mu buryo bw'imikinire n'abakinnyi bahagarara nka miliyo offensive babiri bahagaze imbere ya Aurelien Tchouameni ubona ko nawe ari gukora service za mukaseri ukina zone utava imbere y'iyo defense kuko nawe ni umuntu ukeneye kuba hafi ya defense uko byagenda kose niba ubura aba defenseri baye nka Dean Hussein ukabona na Rudiga ntabwo wabura kuvuga ko arimo icyuho rero
uburyo aba bakinnyi bari imbere ya Tchouaméni bikomporta kuri konsinye za Alonso wabaye umumediateri, nakunze uburyo Arda n'ikintu cyatumye amanota yazamuka. Hari ukuntu abonaga ko Jude Bellingham aragira tanansi yo gukina ajya imbere, kandi mu by'ukuri abasesenguzi bagiye batinda kuri Jude babona nk'umukinnyi wakongera kuba uwo yari we mu ikipe ya Dortmund, wakina serivisi za nimero 8 ko baravuga ati no mu ikipe y'igihugu y'Abongereza iyo urebye ba nimero 10 bahari imibare bakora, Cole Palmer ameze neza, ba Eberesheze bameze neza, ba Morgan Gibbs White bameze neza, ya mibare y'amasiste n'uburyo barema buri hejuru ya Jude. Bura Jude atinda ku 10 muri Real, imibare yamuvugiye ni ibitego, ariko muri iyi minsi ntatsinda. Bakavuga bati uburyo azahurira n'uyu mwana Arda Güler ugenda akura mu mikinire, nakunze uburyo yaba ari ku 8 yaba ari ku 10 ahakorera role ya playmaker. Nk'ubu yatanze long pass 3 zatanze uburyo buremereye cyane ku ikipe ya Real Madrid, uburyo bubiri kuri Mbappe n'ubundi bumwe kuri Vinicius Junior. Vuga ngo nibwo yabahagaze kuri nimero 8 muri cyagiye Jude yagize tendency yo kugenda, byibuze ashobora kuhakorera cya kintu cyo kwanima umukino. Ubona ko bigenda rero bifata irange muri bari abakinnyi ba Real Madrid, binatuma bwa busatirizi bwabo niya mwarabonye yaba Vini, Brahim Diaz ndetse na Mbappe baba bari imbere y'izamu rya adversaire bari kwitwara neza cyane. Aricyo ashaka kongeraho ya gatoya cyane kuri Arda nunganira Nepo. Arda Güler muri post match bamubajije bati ukunda gukina he, haba ku 8 cyangwa ku 10? Aravuga ngo aho ariho hose umutoza ahitamo kunkinisha, njye nta kibazo mfite cyo kuba nahakina. Aravuga ati credit cyangwa se ibyo abantu bashaka kuntwerera by'uko nagize match idasanzwe babinkureho babishyire ku mutoza wanjye Xabi Alonso. Aravuga ati Alonso yaranyizeye, ati ibyo ngibyo nibyo byavuye ubushobozi nsanzwe nifitemo, ati ibyo kuba na dictatinga tempo y'umukino, no kuvuga rhythm of the game uko turi gukina, bimwe avugaga ese ndihutisha match, ese ndayitondesha, ndatanga passe ndende, ndatanga ingufi, yama clever passes, yama passe y'ubwenge, kwa kundi wari manta abakinnyi bagenzi bawe b'imbere. Ati ibyo biva mu cyizere cy'umutoza, ati niyo creativity muvuga, ubwo buhanga, ubwo bushobozi bw'ubwenge mu buryo bw'imikinire naho buturuka ni mu cyizere cy'umutoza. Aravuga ati rero honestly ndiyumva neza cyane. Banamubaza n'umwana we na Kylian, aravuga ati ushobora nawe kubireba ukabibona ko tumeranye neza mu kibuga, kuko amaze kumwasistinga imipira 5 muri La Liga gusa. So bakavuga ko muri toute competition amaze kumwasistinga imipira 8. So uyu mwana w'umuhungu muto w'umuturike unafite mu by'ukuri n'ahashize hari hagoye cyane, nigeze kubona gastorike avuga ukuntu akiri umwana ukiri mu myaka 15 Axel, mama we yajyaga amubwira buriya afite sister we, papa we ntawe bafite, akamubwira ngo none se kugiye ni iki cyo kurya, turarya iki? Ibaze kujya mu academy k'abana ba Fenerbahce, ariko ubizi ko ugomba no kugira responsibility zo kugira ikintu uza kucyura mu rugo kugira ngo abantu babashe gufungura. Aravuga ati ibibazo bya frigo yo mu rugo nagombaga kuba nashyizemo ibyo kurya, ubu byarakemutse tumeze neza. So nkavuga yuko ni umwana niyo ukurikiye past ye ubona yarabaye umugabo, yakuze kare, ari umuntu ufite responsibility no mu buryo bw'imikinire, très intelligent, ubwenge bwinshi, n'uburyo asubiza muri interview umubona ni ikintu vraiment cyo kuba afite maturity hejuru. Uyu ni umwe mu bakinnyi ashobora kuzakomera cyane mu gihe kiri imbere. So none ikintu nanakunze rero ni icyo kintu cyo kuba adashaka kujya muri comfort zone. Buriya umukinnyi uzaba umuhanga Ruvuyanga ni umukinnyi witeguye korohera umutoza kuruta uko yagaragaza igoye. Urumva nk'umuntu maze igihe yasistinga Mbappe yakabaye afite ijambo yaheraho, kuki munkura mu mwanya wanjye 10 kandi ndi kukina neza, ndi gutanga n'umusaruro. Ariko niba umutoza avuze ikintu Nepo avuze, kavuga ati Jude Bellingham si mwiza cyane mu gukinisha equipe, kandi Tchouaméni ko rero mfite bya defense sinshaka kazajya akora urugendo rurerure abasangisha imipira. Nyana yo umuntu ufata umupira hagati cyane udropinga dipa agaseriva abandi, noneho ukisanga ari we wabikora kurusha Jude Bellingham. Kandi ibyo byagize na Jude mwiza. Dore nkubwira ukuntu byatumye Jude nawe aba mwiza. Kwemera uyu mwana kwemera gusubira ku 8. Jude kubera ko yiprojectaga nka nimero 10, we ni ya nimero 10 Axel za kera zikina zegereye nimero 9. bahinduka abastrike babiri.
igihe Mbappe yadekaraga akajya ku ruhande cyangwa na ba Vini bari ku ruhande we ahita agenda akajya muri box kuko yegereye Mbappe ari mu bitugu bye. Niyo mpamvu bateye ishoti iri kubita poto ahita asubiza mu izamu kuko yari ahagaze neza mu izamu. yari perezida ari hafi. Bisaba iki rero? Bisaba ko ubanza kugira lo collectif y'abantu biteguye kwakira inshingano. Ngiki kintu rero Alonso ashobora kuba navuga ngo Mediane itangiye kumutunganira na attack itangiye kumutunganira kuko urabona ko na Vini bya bintu yatangiranye byo kutemera na Mbappe, ibintu byo kutemera umwanya amaze gusa n'uwakiriye ko okay the boss is Kylian, reka nanjye mfate izindi responsabilité nkine ku ruhande mfashe ekipe. Njye navuga ko Real mu mushinga wo kongera kuyigira ikipe ikomeye ari nazo nshingano yahawe na Perez. Igice afite gukora akazi gakomeye cyane ni central defense. Afite umuzamu mwiza kurutwa buriya nuko yagize ibibazo by'imvune kuri kabiri ariko afite ibisubizo. Carvajal na Trent ntago azabura umwe muzima. Carvajal abantu bibuka neza ko ari mu bihano we inde yari suspended ariyo mpamvu ntuzakinishwe kabiri. Kuari ya Carreras nayo nabonye sepama ntabwo ari bibi. Ni question gusa yo kumenyera ni question y'igihe. Ubona ko ahantu arwaye gikeneye kubona ibisubizo ni hariya mu mutima wa defense. Na Kadini Huysen kabonye nk'undi mukinnyi umwe mukuru wa wundi ugafasha kuba umudefanseri. Byari kuba byiza yasanga nka Rudiga ari tayari memurega na Asensio nawe ni Asensio yakinye neza. Bose bakeneye umuntu wo kwigiraho. Bakeneye wa mudefanseri umwe gusa wo gushyiramo ka stabilité ka maturité wo kubakuza kuberekera. Bura bagize n'ibyago by'imvune za Alaba nawe utarabaye consistent muri ibi yaje muri Madrid yashoboraga kugira travail akora cyane mu buryo bwo kubakuza mu buryo bw'imikinire. Iri kusa nigaruka ariko igipimo kigaragaza ko koko bishyitse Ruvuyanga. Ufite Barcelone kuri 26 saa 11:15 ku cyumweru ejo bundi. Nepo kuri Magic azaba akeneye ibitego. Washyiramo ibyo bitego na Mbappe na Nepo bakaryoherwa bagakora akazi kabo bakaryoherwa. Ese ku itariki enye ugiye kwa Liverpool Anfield waprova kuri kubaka statement yanjye nibwo nzavuga ngo nabwo hari icyubakitse koko ndebye izo match ebyiri cyangwa nkavuga ni aha subira ku ishansiye bya bintu byawe twasanze bitafashe. Muri Gazeta dello Sport batubwira abatoza bashaka gusimbura Igor Tudor, Luciano Spalletti, Roberto Mancini na Paradino yahoze atoza Fiorentina bashobora kuvamo usimbura Igor Tudor nawe utamaze igihe kuko yari yasimbuye Thiago Motta. Igor Tudor amushinja kutamenya uburyo ari ekipe kandi ekipe urebye ari ngari groupe nini rero ubwo umwe muri abashobora kwita afata inshingano muri Juve. Mu Budage Liverpool yari yatembereyeyo ihatsindira ibitego 5-1. Abakinnyi bayo bari bahari barimo ba Mamadashvili mu izamu, Van Dijk, Ibrahima Konate, Jamie Frimpong, Andy Robertson, Cody Gakpo, Curtis Jones, Dominic Szoboszlai, Florian Wirtz. Hanyuma kaza abasore babiri Igor Ekitike ndetse na Alexander Isaac. Nibo 11 ekipe ya Liverpool yarashoye mu kibuga. Batangiye batsindwa igitego bati urwishe yanka ruracyayirimo Nepo. Batangiye batsindwa igitego binakomoza cyangwa se binahita bigegerana n'ibyo ari byatangajwe mbere ya match. Ikipe ya Liverpool mbere y'umukino twabonye ikipe itarimo Mohamed Salah, itarimo Ryan Gravenberch, uyu musore wo mu Holandi we ni nawe mukasera urebye typique Liverpool igira. Ataroendo n'umukinnyi nibyo nawe ukina uwo mwanya ariko batabara cyane bamubara nka squad player ni gacya akoreshwa. Urumva kutagira umukaseri wawe ntugire umukinnyi munini mu buryo bwa resultat uhindura match nka Salah. Byari byinshi byo kwibazwa tese uyu mukino biraza kugenda bite imbere y'ikipe ya Frankfurt nubwo nayo iri kugenda irwana no kubaka ikindi kiragano gishya kizasimbura barimo ba Ekitike bagiye n'abandi ba Marimush. Iyo urebye rero ku ikipe ya Liverpool buryo yatangiye itsindwa igitego yatsinzwe abonaga ko ari ekipe itari sudere, ekipe biri kugorana mu buryo bwo kubaka umukino nubwo baje gukora reaction nka ekipe nini. Mutoza atangira gusa nk'ava n'imipira hagati cyane, Ernest Roth atangira kuyinyuza ku ruhande
byanoroshye cyane batangira gukina noneho ya long pass. Nabonye umutoza Ernest Roth utangiye kwirwanaho mu buryo bwo gushaka rezilita. Ni umugabo waje akunda cyane uyu mupira w'Abaholandi cyane cyane ashaka ko ikipe ya Liverpool izajya igumana umupira bakadomina adversary bagakora possession. Ariko iyo urebye rezilita zagiye ziba mbi cyane ubona nawe atangiye gukina ibyakorohera ikipe ya Liverpool kubona umusaruro. Iyo urebye nk'umupira bahaye tike reaction ya Andrew Robertson binakomoza ku kintu gikomeye. Ubundi Ernest Roth hari ibintu ari guhangana nabyo, ari nabyo Karageje ubundi yari arimo asesengura nifuza ko hari ekipe we abona yajya ibanza mu kibuga kuri Liverpool, kuko Karaga yaravugaga ati mu izamu nibyo Nelson Becker ahari, Axel Van Dijk na Konate baramutse bahari, kabiri ahashyira Conor Bradley, gatatu ahasubiza Andrew Robertson, Mediana ayishyiramo Gravenberch, ayishyiramo Makarista ndetse n'uwitwa Sobozlai, agafata Florian Wirtz na Sara, akaba Mediana yashyiragamo Makarista na Gravenberch, agakina system ya kane isa nk'ari kane kabiri.